se mungu akeneye attention akeneye ko abantu nyine bamuhanga amaso bakamuhanga amaso bakamuvuga mugero renze wari kuza avuga ati nge ibyo navuze sinabivuze kugira kugira ngo nkuharabike ubwo nanze ubwo nashatse kugaragaza ibyo wakoze mu ruhame ubwo twebwe ubwacu tutacyanga se tutamenyereye tutamenyereye tutanifuza ko nabana bacu bana bibona kwa ko stade nago ako kantu wende isu ugushaho narenze ko ndibuze ko kubazanya stade ni stade ijyama abantu bingere zitandukanye harimo nabana bacu ikindi cyari niki niba makuru mfite avuga yuko kano kanya uwitwa Kenza ashaka kuba uriya mukino yarawijijemo miliyoni zigera muri 40 na makuru avugwa urumva Kenza umutwa wabo utaratekereje neza bete kugera kuri Kenisi. None se ikibazo ikindi kibazo cyari niki? Kuba Kenisi kano kanye shaka kuba yakwataka uwitwa Lorenzo avuga ngo umunyamakuru ukora ku gitangaza makuru nka kiriya cya leta dutangira himisoro. Ngo ni gute? Kuki? Kuki nawe yo kisayi ayirimo nyine no kugira ngo nyine shyigikira bitwa ki? Abitwa abo bantu nyine bagombaga nyine guhabwa ku kazi uyu munsi. Kwako Kenisi aramusaje cyangwa aramusa na Christine nagira ikindi navuga ko kwako Kenisi ni umuntu ufite audience. Ni umuntu ukurikirwa n'abantu benshi. No mushobora kuvuga ijambo abantu bakaba barigenderaho ariko kuba nawe yayise yegera se mu kugira ngo mushyikire nyine umuntu mwarwana urwo rugamba baba bagomba kurwa n'icyo nige kugarukaho cyane bara bamucenda ku DJ Sonia DJ Brian Maruno yego se muhungu Caspi si batanu benshi ibyabo turabize Yes, reka nongere ntangire mbasuza ndetse nanabahikaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi rero ntabwo ndibuze kwizimba mu magambo cyangwa mvuge menshi ndi kumwe n'umuntu w'umupapa akaba n'umujene akaba n'umunyabigango. Kenshi ngiye bakoresheje ngo umuntu afite ibigango ngaba yarabyibushye. Se mu bibundi kubyibuha kuki bisigaye cyangwa abantu kenshi bayifata kari bwumeze neza. Ubundi buri bubaye nanutse bwo hari ikibazo wabufite nta bantu bameze neza banananutse. Hari abantu shaka gusanga nibura niba kuba byibushye kwe nubundi shaka no gusanga yabiteye nibibazo kwa ko ari abantu mfite tuganira arambira ngo ngiye mbaye ngibushye ngo nuko nyimba afite ibibazo hari nabantu bagira ibibazo bakananuka nikangaruke kuri wowe ko byibushye ufite ibibazo cyangwa meze neza nta bibazo mfite meze neza nge nta kibazo mfite kabisa bavuge ko rero ufite ikibazo nananuka ura urananuka ndananuka kabisa eh budutishiho bwa foto bwa bwa kera buryo barumeze nabo ureba naho bwa buri nana busiba bwose ngese ko mufite me n'umuceri nerekano gifite ibibazo ikintu warumeze ariko byo ntirese byabura erega nyine ni kwa kuna imana igira gutya ikagushyira hamarido akosha cyakoze mwana meze neza byo re kibaze ku muntu w'umuhungu muri Kigali wemera kameze neza kagushyira hamarido kazagira ubwe marido yagukuraho kagaragara neze umeze neza umeze neza hano hari cyo ntwaye wakankandira na konfite waka asaba wagerageje ugaprovinga ko meze neza ukakanga ese ubwo najya gukandira nukubere uko ngo gutanga harya ngo harya ngo gwisha aya namacu abantu bahita bagukatira nyine uyu murashaka kugukatira bwa ngo ntago ngo kuboko kwatanze gukundi kubimenya yego yo sasa rero ndashaka kugira ngo nkwakire no mu kiganiro ariko nubundi nawe ukuntu ujya wiyakirana nk'umuntu w'umugabo ngayo yakire basi kugira ngo nzakomeza. Ubu ni ubushyushye ndashyushye none urashyushye. Ehe. Uyu munsi ishaka kugira ngo tugadire ku bintu bitarenze bitatondaza guhuriza hamwe abantu bagera mu muri bane. Mhm. Kugira ngo turebe kuri saga nabonye yakomeje gusa nka wewe ndagicire yenda icicikana hirya no hino. Aho twaje kubona witwa ko ari abantu babiri cyangwa se abagabo umugabo n'umugore cyane cyane kumwemere ko ari umugore baje gusubiranamo aho ndavuga ko abasubiranyemo ari uwitwa Lorenzo Christian ndetse n'uwitwa Semuhungu Eric uyu munsi aba bombi cyangwa se uyu mugabo n'uyu mugore ariko aka kantu gatoro kamanze ngo gosore wowe uri kuvuga ngo hari umugabo n'umugore ariko wowe wita umugore n'ese abo ndi kuvuga nuko bamaze kwidekarara nyine wowe wita umugore ariko we no mu kiganiro yakoze yavuze ngo
nungu n'umusangirangendo ubwo yari umusangirangendo gusa abagore babiri bashatse kuba ari umusangirangendo nyine ushaka kuba ari akabyiniro yiyise ariko kuba yemera ko ari umugore n'umugore oya ndi kuvuga uwo mugenzi w'undi uvuze w'umugabo kandi avuga ko yavuze ngo nawe ni umusangirangendo so umupfaga bose ni yabivuze ko yabuze umugabo umugabo yapfuye ni yakoze ubukwe nitubizi yari ikise yo nago hapfuye umugore hapfuye umugabo uyu munsi rero se mwibemera ko wenda ntaragucamije umufagabo nyine ngo kugira ngo ukomeze iri hasi nka system ra munega akoresha kugira ngo itangaza makuru ritamwibasira cyane kuri bira boro by'ubutinganye mudakomeza kumugaruka mu mwataka akahita asa nk'uyo byubura akahita avuga ati nge n'ubundi ndi umukobwa kandi wowe kubizi koko buriya hari gitsina gora agira wowe uko zanalize ya umukomoza ntago najye kwita ku gitsina cy'umuntu kwa ko ntago ari ngi ukigena ubwo imana nigenegeze igitsina cy'umuntu ubwo ikamugera mbese ikamuremo na ikamuremamo na nica zaba cyo yego kwako niba avuga ko afite hormone rigomba kumwemera ku umugore uko nuko imana ishaka kuba yaramuremye ku giti cye kukantu rero ko kugira ngo ayo by'uburari wenda reka ngaruke ku kantu kabaye mu gihe cyashize kandi byahise binarangira ubwo hajyaga amashusho ya jihad ari muri systeme mwarabizi benshi baravuze ati jihad ararangiye bavuga ati none oyagara murangije nazongera kuvuga ariko umunega arabyutse mu gitondo ahita none approvinga ko bira bintu byabaye byose bitahubwo ari ati sinzi impamvu babiberetse nabi iyo babibereka neza bita binarangira no muri social media ikintu cyamaze kubona muri no show busy nuko uyu munsi murasiga akorerwa igikorwa kubwa kaza agira ute anagishimangira ko kandi kubera ko aramutse agihakanye kandi abantu bamaze kubona kariwe nabwo ubwabyo nica bita ibindi nkuru nanone kandi bikabica icyasha none se ubundi yari kwihakana we wakwihakana ubwanwa twarabubonye niba ari mwemwe ze twarazibonye niba ari iyo kabandana nayo twarayibonye none iyo icyo mu kugira ngo iyo nkuru isisi bikanye cyangwa se inarangire nuko yaje avuga ati wo mwabonye ni nge singomba kwihakana ahubwo washyize hanze video niwe kibazo ariko yarabyemeye inkuru se yamaze iminsi ingahe nibyo nanjye ngubwira ngo nge nsige mbifata nko muri showbiz nko kuyobya uburari hari igihe bazajya bavuga ati muhire yakoze iki muhire yakubise umuntu urushyi ahita azavuga ati ntarumu kubiza ariko namusabye imbabazi inkuru abesa nk'uyipfukiranye mu gihe aza gusa nk'ushaka kubihakana hari gushakishwa andi makuru n'ibindi bimenyetso ngo bigaragara ko kuko yabikoze twahita twikomereza ukemenera umuceri reka dutangire none dutangire kuri iyi nkuru y'uwitwa Lorenzo cyangwa se afite amazina agira muri atatu ariko reka dukoreshe Lorenzo kwa ko ryo tuzi mu bijyanye n'igisate ndakimyidagaduro cyane cyane ko we akora siporo cyane umunyamakuru navuga ko n'umuhanga pe nta kibazo cyo nacyo namushinja ejo bundi nibwo hakozwe igitaramo cyangwa se habaye igitaramo ndetse cyabimburiwe n'ibirori cyangwa se byayimburiwe n'umukino wahuzaga ikipe ya Gasogi ndetse n'ikipe ya Rayon Sports ese buriya ubivuze neza cyangwa habanje entertainment ibijyanye n'ibirori aho mbere yuko umukino uba habanje gususurutswa kw'abantu ni nyuma yuko igitaramo nako unyuma umupira urangiye nabwo birakomeza nabwo abantu bagira barasusurutswa okay muri uko no gususurutswa kwabayeho cyangwa se muri uko kuba barafashe witwa se muhunga kaza gususurutsa bari bitabiriye uriya mikino nicyo kintu cyabaye ikibazo kandi koko nk'umuntu cyangwa se naye mu mboni yawe haruko nawe yabonamo ikibazo mu buryo umwe cyangwa ubundi ati gute tumenyere yuko mu birori byo mu Rwanda cyangwa se mu bitaramo bitandukanye byo mu Rwanda gususurutsa abantu ushaka kuba byakorwa mu buryo bw'umuziki abantu ushaka kuba baza bakabyina dufite amagurupe menshi mu Rwanda y'ababyinnyi dufite amagurupe atandukanye y'ababyina imbyino zino za gakondo bino bita ngo no guhamiza cyangwa se no gushaya ibintu nk'ibyo byose nge nago ndaza kugishiramo cyane noneho hakabaho n'abashaka kuba bazi kuvuga ngo umuziki muri bwa buryo navuze bw'iki bwo gususura abantu ariko mu muziki hariya rero habaye imyidagaduro y'ibijyanye no kuba abantu bagomba gukira umupira bagashimisha amaso yabo cyangwa se bakaryoherwa n'umupira ariko none baza no kongera gushimishwa mu buryo bw'imbyino kako niba aritegereje amavideo cyangwa se amafoto ya sotsi hariya cyagaragayemo abakobwa basanzwe bazwi mu bitaramo bitandukanye cyangwa se mu video clips y'abahanzi cyangwa se ku ma TikTok kubabyina bambaye ya myenda ya sizi ikuntu bayita y'aba pompon girl ya myenda babyina no muri basket cyangwa se iki wabonye ko bari bambaye neza nk'abantu bari baje mu kimwe mu mukino se mpungu we ikintu yakoze we nuko we yagomba gususura abantu kubera ko show isa nkaho yamwitiriwe yego
cyane kare na brand ambassador w'ikipe imwe mu yari muzeze zimaze gukina yego we rero nko kugira ngo amafaranga bamuhaye cyangwa se inyishu y'ibyo agomba gukora bagomba cyangwa se insimbura mu byiziye yagomba kwikoresha neza kugira ngo iyo show ayikore neza ndetse ari amafaranga nibaze kumubaramo nk'igihombo kwa ko wateguye bira bintu niba ari Kenisi Kenisi aramutse atarahaye abari bitabirura mu kino ibyishimo ejo ntabwo yakongera kumuhereza akazi yazashaka undi muntu akazi kaba kamunaniye so rero ku ruhande rumwe se ya muhungu ntabwo mufatamo nk'ikosa yashaka kuba yarakoze ahubwo ikibi cyabayo nuko hari ibintu y'exposure cyangwa se yagaragaje bidasanzwe bimenyereye mu mitwe y'abantu cyangwa se abantu batazi ahubwo byabaye nk'ibintu bishyashya mu mitwe y'abantu ndetse no mu maso yabo kandi bamwe batafataga nk'ibintu bikwabo kubona umuntu w'umugabo ufite ubwanwa uri kwikaraga hasi muri stade urimo kubyina yo shaking azunguza nta muntu w'umugabo tumenyere uzenguza ikibuno pe ariko mu wenda kugira ngo uhite ukomerezaho ndeka wenda nkubaza akabazo nawe none nk'umusesenguzi ku giti cyabo ikosa se mungu yaba yarakoze we wamushinja nk'akanyiri nyine mu Rwanda bitewe ni n'amateka dufite cyangwa se aho twavuye biragoye kuba umunsi wabona umuntu w'umugabo ari kuzunguza ikibuno muri stade noneho arahari kwigaragora muntu uza hasi azunguza iki ayo ubona nyine yikora ibintu bya gikobwa nyine mu maso y'abanyarwanda ho ni ibintu bishyashya ariko ushobora gusanga no mu bigo wenda byateye imbere ibyo bintu wenda bishobora kuba wenda bihari cyangwa se bikorwa cyane cyane ko we ni umuntu wabaye hanze igihe kinini ni umuntu ufite lifestyle ibintu yabaye mu gihe kinini cyangwa se we umunsi ashobora kuba abona ari nk'ibisanzwe ariko twe mu maso yacu nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abatura Rwanda twe tubona ari ibintu bishyashya ndashaka kugira ngo mere ku bantu batazi se muhungu ubundi ninde kugira ngo dutangire story neza tumenye ubuzima bwe bwite tono tumenye ngo ese niki yabapfa n'uwitwa Lorenzo cyangwa se uwitwa Christophe se muhungu ubusanzwe hano na mfite aka bio gato nakoze kagaragaza uyu se muhungu ubukuru uyu munsi afite imyaka ikabakaba hafi 30 cyangwa se ashobora kuba yimunaga ushaka kugira ngo imyaka tuyitindeho nyitindeho cyane se muhungu muzi musanzwe abamuzi cyangwa se abagiye bakurikirana amateka cyangwa se abatamuzi kwako nge muzi imbere y'imyaka gutyo muzi za 2 gutyo na 12 na 14 ariko ubwo yari akiri nawe icyo gihe nge muza kibaza za kimisagara kwako yabayeyo kwako Semuhungu ni naho iwabo niho yavukiye yaraza za kimisagara ni umwana wa 4 umuryango wabo umuryango wabo umwana wa 4 mu muryango w'abana batandatu abakobwa batatu abahungu batatu ndetse bamwe muri bo bagiye banashaka ariko bamwe muri nyine mu bavukanye uyu munsi niwe usa nkaho wenda atanukanye n'abandi bitewe n'iki nuko Imana ishobora kuba yaramuremye none se utarakomeza abakobwa batatu uvuze nawe arimo cyangwa wari mu bahungu buze ubwo ari mu bahungu gusa se abana batandatu kandi yemera ko ari umukobwa abahungu ni batatu n'abakobwa ni batatu kumbe no muhungu oke twakomeje nyine mu muryango wa butumara kari umuhungu ariko uburyo yexpose mu we yexpose nk'iki nk'umukobwa ariko ngo birabintu yabitangira kiri n'umwana icyo gihe umuze kimesagara nabwo ibyo reka tubisubiremo gato nshaka niyo mushaka kugira ngo tubinyuremo gatoya yego yego abamuzi cyangwa se abantu bise za kimisagara se mungu bamuzi yakiga muri zira iri ya primaire yawo groupe scolaire kimisagara hano munsi cyangwa se groupe primaire kimisagara niho yize yaje kubona icyo nakwita ngo ni amahirwe yo kuba yajya hanze so biramukundira yabaye mu bihugu bitandukanye yabaye muri za South Africa yabaye za Uganda nyuma nibwo yaje ubwo yageraga South Africa nibwo yaje guhura n'uriya mugabo we witabye Imana imuri uko ridashira nyuma aza kumwambusa mujyana mu gihugu cya Amerika ari naho yabashije gutangira iyo buzima yabashije n'ayo mafaranga uyu munsi yitwa kafite niho yabashije kuyakorera niyo mpamvu uyu munsi nyine afite nyine icyo ashingiraho nyine avuga yuko ashaka ku buzima bwe butariho nabi kwako niba umuntu yaramaze kuvanwa muri Amerika akirukanwa akaza mu Rwanda
akaza avuga yuko afite inzu yashaka ko yarubatse yashaka kuba avuga ngo yaryama muri Mario itakamaramu n'icyumweru cyangwa se ukwezi urumva ko umuntu aga bafite amafaranga makeye none se dusubira inyuma gato ku kantu vuze ngo agirirwa amahirwe yo kuva mu Rwanda arambukanya mu bindi bihugu yego mu makuru wenda wabufite nabwo yagiye ku mpamvu z'uko yiyumva nk'umukobwa cyangwa icyo gihe ndagiye sinzi mu mpamvu z'ashaka ko azaramujyanye gusa ariko ngiye icyo nzi neza cyo nuko nkuko nawe ushobora kuba wenda nawe watembera ukajya Uganda ukajya Kenya wenda ubuzima bukaguhira gahurona abandi bantu wenda bakakujya neza bakagufasha cyane cyane ko niba ari n'umwana w'imfubyi nta kuntu bitari kugira niyo mpamvu nayo n'uyu munsi yaje mu Rwanda yazaga mu bikorwa bitandukanye byo gufasha none se muhe buriya twanarije neza afite groupe y'abantu bitwa ngo best family forever nyizi kera bigeze kujya kumwakira harimo abashuti banjye bamwe na bamwe nawe yabaga mu style kuko umuntu bajyaga bamwakira ba mbere babagamo none se abitwaga ba fiaris baramuzi cyane babaye za kimisagara betse gato nkubaze mu mahirwe twe twita amahirwe ashobora kuba yaragiremo ibibazo cyangwa yaragiyemo ibyago akaba yaravuye hanga atameze kuriya ahubwo wenda yaba yarageze nko muri ibyo bihugu nk'uko bivuze akisanga wenda kubwa ubuzima butameze neza yarisanze muri buriya sisiteme none akahita niyakira akabaho sinzi buriya biriya bintu nyeka ko hari abantu nyine bitabaho babaho ngo bite bimubaho mu gihe kingana n'ukwezi kumwe ariko mu makuru nagerageje gukura cyangwa se namenye nuko kera naho inda yigaga hari ukuntu ku ishuri twajyaga tubona nk'umwana tugasanga twamwise cy'abakobwa yego aho ugasanga ni wa mwana wikundira kwikina n'abakobwa aha abahungu nyine ari ukabona nyine arashemdi cyane yo kuba yahaza rero nawe ubwo buzima bwe nibwo yarabayemo kubera ko abamuzi cyane bavuga yuko yikundiraga kuba yibereye kumwe n'abakobwa ari kwiterera story nyine ugasanga nyine umuhungu nyine bari baramwese ngo cy'abakobwa ayo ni amakuru nagize ute nabashije gukura cyangwa se nabashije kumva ku bantu bagize ute biganye nawe babaye hafi ye cyane bamuzi urumva niba nakubwiye ngo abitwaga ba Fiaris ni abantu bari baturanye nawe nta bantu bamuzi cyane hari abandi bitwaga abanuza bitwaga bakera nabo nta bantu bamuzi cyane abo bano ba Jade nabo nta bantu bamuzi cyane kuko bakundaga kuba bari kumwe cyane ni abantu benshi bamuzi niyo mpamvu rero nkubwira ngo umuntu yagize amahirwe yo kuba yagenda hanze rero kujyanze akenshi twumvaga ko umuntu yagiye hanze cyangwa se ari muri Amerika uyu munsi ariko tuyifata tuvuga yuko umuntu afite amafaranga kwa ko ari ahantu ni ahantu habimikorere ni ahantu haba akazi iyo utajamutse utari inshege cyangwa se ngo uba utazi kuvana amaboko mu mifuka urakora ukabona amafaranga twagiye tubona mu bikorwa benshi bagiye bakora niba umuntu ashaka kugenda akamara y'imyaka itanu indi myaka itanu ukabona yinjije inzu mu Rwanda burya ahantu haba hari imikorere hari amafaranga so nayo ni muri ubwo buzima noneho bikubitana n'uko we none yahuye n'uki n'uwundi munyamerika cyangwa indi bajya banakunda no kumusereza bakavuga ngo umuzungu ngo mwakundanye ngo n'ubundi ngo ari umusaza ngo birangira ngo apfuye ngo uhita umuzungura nawe akabimeza babwira ati kuko byarabaye niba naramuzunguye nuko ari njye wagombaga kugira ute kumuzungura kuko ndi umugore we uyu munsi rero mundeke bakunda kuyimuserezamo cyane ariko bakababwira ati byari ibya nyine ubwo n'iryo ryeno ryanjye nyine Imana yamaye nyine ubwo niho ubuzima bwanjye bwari bushingiye yego niho rero ubwo icyo gihe cyose niba arabaye hari urabizi ko yakoreshaga imbuga nkoranyambaga cyane yakundaga kujya kuma live n'abantu uza nabitwa ba babari bamwitanga ishyira ya mukobwa wahoze nawe ari umubyinnyi abyinira Knowless akaza nayo kwambuka akajya Uganda nawe bamwita ndera Super Sex yego Super Sex bari inshuti cyane buriya na Semuhungu cyane ko nawe afite inzira y'umusaraba yabanje guca za Uganda nawe uriya mukobwa ari ahantu batazi ubuzima bwe ariko uriya mukobwa nawe buriya ni umuntu wanyuze mu buzima bukomeye cyane uturuka i Butare wanyuze mu buzima bukomeye cyane niyo mpamvu akubwira ngo n'uyu munsi ubaye uri n'umukobwa cyangwa se ubaye ushobora kuba wagira igitekerezo cyo kuntwara umugabo ntabwo waba unyifuriza ubuzima bwiza ahubwo nk'ubonye nanakurasa ahubwo nanakwica kuko atekereza ubuzima yabayemo cyangwa se agatekereza ahantu yavuye akabona atahumba umuntu ahuye nawe ushobora kuba waramuhinduriye ubuzima kandi koko nibyo birumvikana ibaze nawe umuntu isani wariraga hejuru usanze umuntu ngo yayigize yayubitse uwo muntu yaba agukunda wowe abangoraga ngo umuntu utakwifuriza icyiza burya aba yanakwisha ngo ubana ngo n'umugabo ngo umaze imyaka ingahe ngo utaramubyarira
ibyo ni ibintu bakunze guseza super sexy cyane nge ndabizi ngo reba ngo kuno nguru umugore mwiza ngo ufite ngo ikigabo ngo kigisaza ngo maze imyaka ingana gutya ngo ngo mutarabyarana ngo ubwo subwo ngo muzabyara ryari ngo ngo mukurikiye amafaranga abaye amukurikiye ari kibazo kirimo ni cyagitutu cy'abantu reka ngo ibyaye ngo nokwirira amashogo ubwo subwo ngo iki ngo ukeneye guza Nelson niki kitabwira ko umugabo atabishaka ko iterambere ry'undi muntu kene ko twakurenda mu buzima bubi ariko se tuzakomeza tuba mu buzima bubi aba ari ikibazo so muri yo rero muri yo jari cyangwa se muri iyo circumstance niho uwitwa Lorenzo nawe uyu munsi bavuga ko nuze iwaba ari nuze ari imusanze urumva bavuga ko Lorenzo muzombo sanswa ari umutipe nawe yagerageje ko muzima bwiza wagerageje kwiga niba Lorenzo bavuga ngo ni umutipe ushobora kubavuga indimi munana adategwa nibyo yize yarabiharaniye ariko yaranize niba arambutse hanze akajya kwiga hanze akaza ubushobozi bwe cyangwa se analize zakumba kuzikoresha abantu abanyarwanda tukamwumva nuko nyine yagerageje nyine kugera gute kwirwanaho kare muko kwirwanaho nibwo ni naho yageraga gute yakoraga nigeze hari story yigeze kuba mu minsi yashize ivuga ngo uburyo ngo yigeze ngo kurwara ngo agikora kuri TV 10 ngo bakaza kumwirukana ngo yuko ngo yarwaye ngo yanasaba nimbabazi ngo bagahita bamubwira ati toka kure bigeta birangira arabiye yimutwaye kuko ako ngo yarwaye ni story yabaye mu minsi yashize nashaka kugira ngo ngarukeho aho rero niho uwitwa Lorenzo yavuganaga n'uwitwa ngo ni se muhungu sometimes urabizi ko abaje niyo dutangira bino bintu byitangaza makuru hari igihe ubufite akazina ariko kadafite amafaranga kandi ugize imana ugakubitana nawe n'uwitwa se muhungu nawe ukaba ufite amafaranga yatafite ikintu agomba kuyakoresha cyangwa se niyabora n'icyo yakoresha akagukubitaho nk'ibyo 50,000 twagiye tubona amuhereza cyangwa se amwoherereza urinde wo kuyanga wowe kandi uyakeneye yakugirira akamaro aho rero warugeze nangerekano yote ngufasha rero kugira ngo nawe twinjiye hagati ya Semungu na Lorenzo neza ukurikiranye amanu z'abagiranye yaba amachat cyangwa amavoice nge kura muri aka kanya ku giti cyanjye nawe uraza kuvuga uko byumva nge sindabona ikibazo cyangwa se icyo Lorenzo aka kanya abantu bari kumwataka bagenderaho cyane ko ibyo Semungu ngewe ne expecting akagiye gushyira hanze ari ibintu biri buze kuza ari bya bintu tuvuga tuti yewe buryo wa muntu nawe nta kintu kirimo oya ariko icyahabutangaje abantu cyambere nuko basanze Semungu yarigeze gucatinga na Lorenzo ariko gucatinga numva nta kintu kidasanzwe nibyo bacatinze bavugana nabwo nta kintu kidasanzwe nibyo avuga ko yamuremeye mu gihe cya covid ageza mukora mu mfuka ngo abimwambo yes kuba mu gihe cya covid twese twe tumeze nabi murabizi kiragihe umuntu wese wari kubasha kukuremera kanyenyeri yaba ari uwo mu Rwanda cyangwa hanze uwo wese nuko nawe wameze n'icyo gihugu yakabaye irimo ahubwo ngewe ngira ngo uhite ukomeza icyaje kuba inkuru cyangwa se cyaje gutuma Lorenzo abana bakomeza kumwataka no kuri za X and hose nuko bakomeje kugaruka ku kantu gakomeza kunyana kamugonga ubugira kabiri urabizi ubwa mbere ajya kwirukanwa kuri RBA ni gihe yaguye ngo ministre ngo nta n'inzoga zawe nzi n'icyo ryawe nzi yego birangira no muri chat bagiranye Semungu yashyize hanze amubwira ati nibura nge singoranye ni na kamitsingi nagafata ako kantu abantu baje kugahuza akunda nyina kamitsingi ezo niho ro nawe ngira ngo no witukomeza unahuze nibyo bintu bibiri abantu ibyo bintu ibyo bintu ko ari bibiri nge mbona ko icyambere cyababaje witwa Semuhungu kwa ko icyambere cyo Semuhungu akenera attention cyane kurusha uko Lorenzo ikeneye kubera ko uri kubona ko na zino spaces zateguye cyangwa se bino biganiro birimo kuba bari kugaruka kuwitwa nde Semuhungu cyane kwa ko Semuhungu akeneye attention akeneye ko abantu nyine bamuhanga amaso bakamuvuga mugero Lorenzo wari kuza avuga ati nge ibyo navuze sinabivuze kugira ngo kugira ngo nkuharabike ubwo nanze ubwo nashatse kugaragaza ibyo wakoze mu ruhame ubwo twebwe ubwacu tutazi cyangwa se tutamenyereye tutanifuza ko nabana bacu bana bibona kwa ko stade nago ako kantu wende isu ugushaho narenze ko ndeguza ko kubazanya stade ni stade ijyama abantu bingere zitandukanye harimo nabana bacu harimo urubyiruko harimo abasaza cyangwa se nabakecu bashaka ko batazi ibyo bintu ubwo babibona bakavuga ati mu kinyarwanda bavuga ngo ukomye urusakomye n'ingasire kurundi ruhande mbere yuko tujya ku breminga
nuza se muhungu wenda ku bintu yazanya tutaye tumenyereye twana breminga nuwa muhaya akazi none se niba niba nuwa kubihusa niba mu branding yara mu branding nga brand ambassador we akanakora bira bintu reka turaza kureba mu buryo bwa business nabwo tuze kubihuza turebe icyo bihatse yego ubwo rero utwo tuntu twose n'utwo twatumye uwitwa se muhungu akomeza gukurira ikintu nita ngo nitiko kuko nani ikibazo gihari kubera yuko aratekereza akavuga ati uyu mutipe nagiye mwereza uduceri twinshi uyu mutipe twaje tuganira nkabona inshuti yanjye uyu mutipe twiririri byagenze gutya byagenze gutyo ibyo rero byose nibyo byatumye arekonesa ibyo yashaka kwara mukoreye agashaka kugira ngo abigaragarize ku mbaga nkoranyambaga kugira ngo ayerekane ko uriya mutipe cyangwa usura Lorenzo nacyo ari cyo ahubwo mbese nibira ni nka kwa kundi buriya umuntu ashaka kuba yago wende twenge ngo wore umu boss ushaka kuwa na memba ariko mukumimba kwawe ukaba wanankubita n'urushyi bitewe nibyo wenda nkoze ahubwo ukanifuza ko bivuge neza mu buryo bwumvikana ku buri boss ukampemba ukifuza ko nzagenda mvuga n'ibyiza byawe mu bantu kandi mu byo wampembe bitari birimo oya nibyo rwose nyine ubwo urumva ko umuntu akuvuze na kugira wenda hagati wenda ya Kenisi wenda se muhungu wenda ugasanga wenda se muhungu wenda Kenisi agarutse avuga kuri se muhungu ubu se muhungu yaza avuga ngo wenda ni urugero ndi gutanga nago ndishaka kwibasira umuntu akavuga ngo ako kagabo ka Kenisi ngo nagahaye amafaranga kandi Kenisi amurusha amafaranga ntiyabikora ariko yarebye urwego rero nzagazeho areba n'urwego ariho rw'ubushobozi aravuga ati uyu mutipe n'ubundi namutuka cyangwa se namubwira nabi zigakamwayo zataha cyangwa se zigakamwayo nyine zifite reka njye mbivuge rero uko biri nanabivuga uko mbyumva n'uko mbitekereza uyu munigara kene attention y'abanyamakuru ko mwese muhaguruka naga kanya sitwa turi kumuvuga nicyo kimutunze si mu host icyo ni cyambere kindi cyakabiri nabanze yiyakira menye neza ko yageze muri Afrika atakiri muri Amerika ibyo nabyo akeneye atenshi n'icyo kintu cyane. Ibere tse nkubwira. Ni kuvuga ngo kuba ari muri Afrika nabiriya kuba ari kwita abantu ngo karagahungu. Ayo mafaranga ari kuvuga nawe ntago azarya adakora. Ahubwo nibaza ubwenge nahaguruke nkuko yiyemeye cyangwa se yafashe umwanzuro akava muri hotel akajya gutura Kanombe. Nashake n'indi mirimo y'amaboko izamutunga. Cyane ko nibyo yatangiye ku expose hanze ko yakora. Abanyarwanda mutangiye kubitera induru muvuga ati ibintu ntago tubimenyereye none se ko nshimye yuko bino bintu ndabyavuze naho kuririra kuri Lorenzo nta kintu kidasanzwe Lorenzo yavuze nundi munyarwanda uwo ari we wese utamenyereye bira bintu yakoze muri stade yabyanariza akavuga ati ibintu se uyu muntu atangiye ni ibiki ahubwo kuba yaravuzwe akavugwa n'umuntu yigeze kuremera amafaranga warashaka kubikoresha nk'iturufu yo kugira ngo ayerekane ko ari ikibazo ariko Lorenzo nta kibazo yamuteye nyemera rero mbivuge muri ubu buryo nanjye yego azarije ari njya kuvuga ikintu ugasanga nise nyibagirwa kandi yari point ngomba guhita ngurikizaho ikintu cyari ni iki aka kanya Lorenzo ni umunyamakuru kugitangaza makuru uyu munsi uwitwa se muhungu numwe influencer ukeneye attention y'abantu cyane ko we aramutse afite audience y'abantu bari hejuru niyo yajya gusaba company runaka kugira ngo ayamamarize ayibwira atari ko reba Instagram ndayoboye Twitter ndayoboye TikTok ndayoboye cyo byose uri umuntu w'umubusinessman nagwa mwimakaze niyo ukunda kumubwira ugarukaho cyane biratandukanye none se reka nkwereke ikibazo gye ari kano kanya n'abantu ushaka kugira ngo ngaruke none nza no kunenga n'abantu bamwe na bamwe aka kanya mu banyamakuru bishyuwe kugira ngo bajye gutarara amakuru yo kuri stade kuki nta numwe waje agira ikintu abivugaho abishyuwe barabizi ntabwo nshaka kugira ngo njye kubivuga cyane abanyamakuru nzi bagera hafi mu icumi banakomeye hano mu Rwanda bishyuye kugira ngo bajye gukavaringa uriya mukino ntawakoze inkuru cyane ko ikintu gye ni kimwe nagiye no kurirwa ncakura cyangwa se ngo njye kure y'ukuri nuko muri mu dushort video twagiye dusohoka tw'amadivati yamamaza uriya mukino kuzaba bamwe barimo mwarababonye kandi nzi neza ko n'abantu badashaka kujya guhagara kuri uriya mukino kwa kuriya mukino n'ubundi ni urucabana ni gute tutari tuzi neza ko gasogi igomba gutsindwa byaragaragaraga n'ubundi ariko biriya bintu byaje mu business ko Kenisi yarebye aravuga ngo nuza Rayon Sports ifite abafana benshi
kandi kwitwa ko Rayon Sports ifite abafana benshi bagomba kuza kuyishyigikira kandi nawe wari wakira kandi niba ari niba ari kugira ngo binjire hari ara amafaranga agomba gutanga kugira ngo umuntu yinjire akareba akavuga ati nakora iki kugira ngo attention yabone nyikururi niyo ndi yafasha umudj amafaranga arishyurwa none we yafasha aba DJ bagera muri bangahe avuga ko mwazamuha miliyoni ndakamuha 5 wa kabiri ibyo tubireke ibyo ayo mafaranga nibura abagomba kuzava mu bikorwa mu gikorwa cyakozwe ngo turi muri business noneho gufata se muhungu kano kanye mu Rwanda nubwo yajemo niyo se muhungu tamweza amafaranga menshi wakeneye kubanza ga create attention kobera ko uyu munsi ari nkari asa nkarimo kwidarapa mu Rwanda cyangwa asa nkarimo kwigaragaza cyane kwa kumbitara mamaze gukora akigera inaha harimo icyo yabanje guhostinga za dekeza abantu bagiye ni mbarwa ni igisaramo cyanahombye ariko kubera ko yarakeneye kugira ngo iyo attention ayikurure yarakeneye kugira ngo ibyo byose abikore cyose nyine byabaye kugita cyane nyine we icyo yagomba gukora yagikoze cyane cyane yuko washaka no kubafata nabo bantu bitwa ko ari inshuti ze cyangwa se bakanyera kwicira muri dekeza niba ari zunzu bwabo bafite ubushobozi bwo kuzinywa bakazinywa bakazinywera mese mugo kuba ashaka kubafata ibihumbi ijana kabihereza umuntu kuri stage ni gute atashaka ko yafata ibihumbi 500 cyangwa miliyoni akazimwaraho n'inshuti ze zingaye 5 cyangwa 10 ni ibintu byoroshye ariko iyo na attention nyine nakeneye ejo babone video bavuga ati hari ahiye ariko ko muteri n'abantu bari bahari rero n'uyu munsi rero ikintu yakoze kuri stade uhari kugira ngo a create attention ku bantu kugira ngo ejo n'ejo bune najya kongera gusaba na diva tandi hantu bizakunde kuki abo banyamakuru bose bitwa ko bishyuwe na waje kuri kamera ngo agire ikintu avuga kandi bose bani kubireba bose babize ariko nakintu bavuga kubera ko yabahaye amafaranga ariko nuwashatse kugira icyo avuga niyo mpamvu yese ajya kuzana archive za amachati bagiranye urumva kubera ko niwe wabaye imbarutso y'abanyamakuru agira icyo avuga wowe kubitera ko afite titre y'umunyamakuru ahubwo urumva wenda kugira ngo nakomeze kuki nawe undi muntu cyangwa se reka nkwereka kuki nawe undi munyamakuru wigeze ubona za ngo akotinga avuga ngo ngo ese ngo urabona ngo se ngo kuno yabyinaga ngo kuno ngo yigaraguraga ngo babyicare ngo babyanarizemo wigeze ubona bangaye babyanarijemo ariko ko umuntu yaje akavuga ngo ibyo ukora yego ni imyidagaduro ariko uburyo ubigaragazamo nicyo bintu tudakwiriye kugira akantu kamwe kano kuzakwanariza neza kugira ngo ukomeze ubwino bwawe ikindi cyari ni iki niba makuru mfite avuga yuko kano kanya uwitwa Kenzo ashaka ko uri amukinera winjiremo miliyoni zigera muri 40 na makuru avugwa urumva Kenzo umutwe wabo utaratekereje neza bete kugera kuri Kenzo none ikibazo ikibazo cyari ni iki kuba Kenzo kano kanya ashaka kuba yakwataka uwitwa Lorenzo avuga ngo umunyamakuru ukora ku gitangaza makuru nka kiriya cya leta dutangira himisoro ngo ni gute kuki kuki nawe yo kisayi ayirimo nyine n'ukugira ngo nyine shyigikira bitwa kuki abitwa abo bantu nyine bagombaga nyine guhabwa ku kazi uyu munsi kwako Kenisa aramutsaje cyangwa se aramusa na Christine nagira ikintu navuga ko kwako Kenisa ni umuntu ufite audience ni umuntu ukurikirwa n'abantu benshi ni umuntu ushobora kuvuga ijambo abantu bakaba barigenderaho ariko kuba nawe yayise yegera se mu kugira ngo amushyikire nyine umuntu mwarwana urwo rugamba baba bagomba kurwana n'icyo nagiye kugarukaho Lorenzo ahana ari kubigwiramo ari naho atake bamwatatseho ariho nge nabonye kikomeye nese Lorenzo se muhungu buretse Lorenzo kano kanya ameze umuntu urimo gukena ikipe y'abantu 12 buretse nkubwire neza ari umuntu kanyira mbikubwire neza ikipe y'abantu 12 yakina se muhungu yari bwatake Lorenzo bigendanye n'amagambo yamuvuzeho iyo Kenisa ataza kuba yaragarutse kuri Lorenzo nawe ati kubera iki Kenisa niwe muntu wagaragaje ko afitanye ikibazo na Lorenzo kiri deep bitewe n'amagambo yavugiye mu kiganiro bakoze ahubwo se muhungu nk'umuntu ukorera gasogi cyangwa se brand ambassador agasogi kandi boss wa Kenisa yumvishe ko boss yarakariye Lorenzo bigendanye n'amagambo yavuze Lorenzo warebye ayo bamuvuzeho ahita yataka Lorenzo kujya ngo Lorenzo agaruke muri ko yabikoze akoresheje account ye akoresheje telefone ye akoresheje connection ye n'umuriro we wo muri telefone kwa ko telefone nago ayikoresha na muri ufite yego hari ubwo yigeze ajya kuri radio akabivugira mu kiganiro ko uya ndi kuvuga ibyo yavuze kuri Kenisa mu kiganiro hari ibyo yavuze kuri Kenisa n'abagenzi bo kuri radio Rwanda n'ubwo video nuza bajyaga boherezanya ngo ari kumwigisha guteka keka wenda niba Lorenzo wenda mu byo yize wenda niyo mpamvu nanjye nari ngarutse ndakubwira ngo iyo Kenisa atagirana ikibazo na Lorenzo ntabwo se mungu ari kugirana ikibazo na Lorenzo kwa Kenisa urabona afite ikibazo na Lorenzo
kandi yaramugarutse akavuga ngo mu kiganiro barafite akagara. Nese amakuru kano kanya ari kuvuga ngo banza umukino bazakina nuza n'ikipe ya Bugesera, kuko ari ko baje gusanga ikipe ya Bugesera ngo ifite ubukene bukabije ngo ahubwo bashaka kuzayigurira amatike bakayese bakayitweramo nk'ayo mafaranga. Ibyo bintu kandi nibyo birakwiye, habamo nyine aho harimo n'agapinganwe aho ngaho byo ibaze ariko kuvuga ngo uwo mukino ntabwo tuzawukina, ahubwo amatike mushaka kubuzacuza ahubwo twe tuzagerageza tuyagure tubakenure. Ngiye cyo nashatse kugaruka ko urumva ubaye uri umukinyi w'iyo kipe. Wenda tuvuye ngo ya Bugesera. Harakantu nyine ubwayo waye tugira nyine ko kuvuga ati uyu mujama ariko twiyemeyeho. Urumva ko no mu mikirire yawe ibyo byose ntago wabunezerwa ko umwana ajya gusura handi bajya kugaburira abandi kwambira ngo taha ngo dore sasita zageze. Ibazero nk'ubwo iyo kipe yavuga ati wenda dukire na gasogi wenda natwe dukuru audience cyane cyane ko no kuburi za Bugesera cyangwa se za Nyamata kubazanayo mu mukino ubuzanye na entertainment hariya. Urumva abantu bagiye kujya kwishima kubona abakinnyi bo muri reyo busanga tutagira se batabonye aho zikubona umukinnyi amaso ku maso utarigeze umubona amaso ku maso urishima. Ariko ibaze kurengeza akantu ngo tuzagura amatike ngo bari kuzagura ngo tubatwerere kwa ko mufite ibazo byinshi akiyo ngishaka na mind game bifeye ko mukina n'ubwo kajya gukina n'umuntu niba ari uko mutwe wawe musuzuguye buriya match ariko ibyo n'ibyo nabonye nayibonye rwose game ishobora kuba umuntu akagusira kwa ati n'ubundi urakenye reka ngura amati cyubeho kugira ngo abanze nagubikama ako kantu ko gusuzugura nubasha kuba igifuruka bigenderaho ukanumva kagusuzuga ashobora no kubigutsinda nyuma kuba nyuma mukino koko niba mind game zazibaho ibyo ntago mbizi cyane ariko aya makuru yo yavuzwe yananditswe ahantu henshi ariko icyo nshaka kugira ngo mvuge ni iki kuki batazanye nawe ndanenda ni nore we naguze ntahamirize hakururu ya munsi kuki bitaye ku nyine kuri kategori imwe ariko rero muhire reka nkubwire nawe uri kwirengagiza ibintu cyane cyane kuri mukino Kenesi yateguye abantu Kenesi yashyizeho babe influencer kugira ngo bavuge kuri bira bintu n'ese aba influencer babaye abanyamakuru urumva aba influencer dore batangiye kuba n'ababyinnyi uretse mbanze nkubwire uretse gato wo the ben yafashe ngo ni bari batangiye kuba abantu z'abasesenguzi uretse muhi wo the ben yafashe ku ntuzanga ni ikariso ni ishango ni bari iki ishango nawe yamuhaye makazi kiragiye nawe bivugaho tubona na ba Clapton n'abandi bose bagenda bazamo n'uwo se mungazamo none se reka ngo urugero kuzana ikintu gishyashya kuba ari umwe influencer nange ninde mu influencer nzo kuri Twitter reka ngo we ngurugero nka Keminike n'urugero umuhaye amafaranga kugira ngo aze kuri kira kibuga wenda nawe kugira ngo wenda agaragaze ko umukino wagenze neza akagira utuvideo afata cyangwa se amafoto afata akaza gupostinga ayo mafaranga bayamuhaye yayanga ntago yayanga ariko ntaho bihuriye cyangwa bingana none se ikibazo gihari reka mbanze nkubwire ikibazo gihari buretse utanca mu ijambo ikibazo gihari nagwaye umwanya munini ya postinga ibyo bintu kugira ngo aze guheshe isura mbi ibyabaye hari kandi bamwishyuye ese mureka tugaruke gatoya kwivugana ivugana rya ejo bazahita bavuga ngo wowe nabwo se muhungu yishyuye buretse se nabwo se muhungu yishyuye ngaze muri stade yicere mu ntebe gucya bafata ifoto ya se muhungu ngo yaje ashyigikiye gasoge ikigaragara nuko kwitwa ko ari brand ambassador akaba ari ahanahawe akazi muri hari ashobora kuba yabwiyekeneza ati njyewe nzaza gutanga show hari show za se muhungu ntabwo kwari ukuza ngo agire ngo urumva yagombaga kuza hari imbere agakura ibintu bidasanzwe ari nabyo aka kanya mwese mwagarutse ibira bidasanzwe n'ibiriya deja ya tension yashaka kugira ngo abantu muvuge ngo nibaze siri naka kanya cyangwa tutabivuzeho nk'uyu munsi yego ubutano naramutse tumuraho none azakora byagenda bite ubu none wewe ibaze none ubura yihaye akabanga cyangwa se yageze gutena ari yashyiramo akajipo kwa bo tuyatumana n'abantu ahubwo mwitegura utazaza azaza ugeze gutyo n'ukabona ashyizemo nk'agakanzu akazi ukayikora tukabona impamvu runaka aragaragaye reka noneho ngiye ngaruke kuba dufite mu nshingano wenda nka ministeri zibishinzwe z'umuco cyangwa kubivuga si ukugira ngo twamaganire ikintu kitarakomera uri kuvuga ngo tubyamaganire oya ni ukuvuga ngo tubigaragaze bitarakomera kubera ko turamuze turanze kubivuga ejo byahindura isura noneho reka nkubaze nshimye ko ubivuze kandi bimaze iminsi bibaye
niba hari urwego cyangwa se hari ministere zidushinzwe kandi akaba nta kimenyetso zagaragaje cyo kina wundi mufana ko tuzi ko abafana ba Rio nabo bagira ikintu kitwa ngo ni imyidagaduro nayo ku rwego rwo hejuru nimugafate show bizi twabonye na wundi mufana waje ngabikore kandi na Rio yari yatsinze kandi neza ko Rio iyo yatsinze abafana nabo rwabo umva bikorera ibirori nyine mva nkubwire mwifata show bizi ngo mutangire kwihuza n'umuco runaka ngo mutangire kubyamagana kandi atari ngombwa ibintu se mungu yakoze we yavuze ko yarari ku entertaining abantu niko rawo entertaining n'abazagwa akazubye kuriya nge nago ndi se muhungu nyine nge mfite ukundi nabaga entertaining nkuko uvuze ngo Kaminike yaza kwifotora nange wenda rubundi buryo nakwigaragazamo ariko se muhungu nta yindi expectation nayo umutegerejeho itari kubyinira hasi biriya rero nubundi nge numva ko yabikorera kuri Snapchat cyangwa ngare kamande ngwaze ko bahamagaye DJ Brianne we expecting ko yakora iki suku DJ akanabye DJ yes se mungu se umvaga kari buze gukora iki ari buze kicana kandi ari kwitetaininga abantu uko byo byose nk'umuhose cyangwa se nawo ugomba kwihesha n'agaciro wowe nta gaciro se mungu yihesha gukora se mungu ni umubyinnyi nta kosa yakoze ni umubyinnyi kuko akubwira ko yentetaininza abantu agaciro ushako yihesha n'akayisasa ngaho mugira inama niba gukora nuko uza kwigaragura mu kibuga yes kandi ari byo binazwiho nyine byo kora we nibyo yemera ko yentetaininga muri buri buryo wora hera yumvuga ko yari kwihesha agaciro none ko bitadushimishije ngaho muhu butumwa rero ntabwo byadushimishije ngaho muho butumwa kuko we ku giti cye buriya ku mutima we aratuje kuko yavuze ko yentertaininze abantu none ahubwo mwe mutabashije kwakira ubugiye entertainingzamo abantu ni mu muho butumwa ahubwo ndabona uzamuha akazi oya uwamuhaye akazi ahubwo niwe wari uzi ibyo ari bwe entertaining before yuko mwe mubiho nese uko yari ari mu kazi kandi amafaranga ye yabonye none murashaka kuri iki kintu none se ko amafaranga kuyabona ariko ukoze ibintu bitari byiza muri societe y'ibyo bimeze iki kandi se mungu nyere ariko yentertaininga yo mpamvu rushaho no gusanga mugiye se mungu atarasaba imbabazi n'umwaka utaha mugiye se mungu ati buya ati mumbabare bira bintu nakoze ntaga aribyo kuri we nta kosa ririmo nta nubwo mugomba kubimurenga ngo ntago ubunyine ntago twabonye nyine nuza yihanze ahubwo ubutaha azakora ibimeze bi mwitega ubutaha gasogi nibiba ngombwa ko igiye gukirana na ape uri kutubreaking ibiza ngiye kukubwira niba ari brand ambassador stira cyafite amasezerano kandi najya gukina na ape Kenisi azabura gushimishije wowe iragushimishije nge ntago oya wimbaza uruhande rwanjye kuko ngende kuvuga ko entertaining zano kandi nta ngo ngende abona wansimbuka zwica kwino nebo ukambwira ko yagushimishije oya umva muhi itegereza Kenisi ngenewe ni kuvuga reka se mumwe yarivuga hose oya nyine ndi kuvuga Kenisi najya gukina ndatuvuge na APR reka se mumwe memoretse afite brand ambassador ku Rwanda ahubwo se mu uwo munsi naramukagarutse azakora ibiki ikibazo gihari ni iki ibyo yakoze cyambere cyo niba bitaravuzwe n'abanyamakuru bagiyeyo bihabanye n'umuco uriya muco ntabwo tumenyereye nyine ariko ntibihabanye nawe kuba mutabumenye n'ibivuze ko bidahabanye nawe none so uriya muco wowe wawita ngo iki yahamizaga buriya yambaye amayogi yabyiniraga hasi yabyimiraga hehe yabyiniraga hehe hasi abyinate nyine yigaragura hasi ni inzoka se ngaho nese ya ni stile nshyashya yiwe yazanya kuye muri Amerika era ni pa nshyashya ni stile yakuye muri Amerika mutazi no gushekingisha ikibuno ku masikariye reka tujye tunasoze n'ikiganiro ibintu Renzo yavuze nta kosa ririmo ahubwo ikosa ryaba yuko yigeze kumusaba amafaranga cyangwa se yamusabye ububasha akamufasha akamuhereza ububasha ubu muntu wafashije ejo nakuvuga ibintu bitagenda neza uzabona yazize rero nzo mu magambo make yazize kuba yari umukene kuko yigeze kwaka umuntu amafaranga ahangaho niba n'abantu badukurikiye nabo ni abanyabwenge kandi se nafatira n'iki mu mujyo w'ibintu byari bihari avuga yuko atakuriye kuba umuntu nk'ure ukora kugeza itangazamakuru gikomere nka kiriya atakabivuze ntabwo ubukene ari ingeso cyane ko mugiye mufashije twese muri rusange hafi ya twese abantu twari turi mu bihe bigoye niba yavuze ati namufashe mu gihe cya covid ni wowe wari ubiremo wowe wari umeze neza njye nari ndi mu gipangu ndi ahubwo nibere muri karantini ariko wari ufite ibibazo nese wari ufite amafaranga buretse ngo waze gato amafaranga se mu nzu yo muza kwa muziranye nese niwe waduherezaga igikoma kunuza ku kagari buretse iyo se muhungu mpamuziranye akakohereza amafaranga ese igikoma twanywagaza hano turimo ama twanywaga cya baduherezaga nyine wari umeze neza se cyari umeze nabi icyo gihe nibwo nari nabyibushye ahubwo ubu twarananutse shamwa abantu njyewe rwose twize gukora siporo kuko njyewe iki kiganiro nyumva nibyo nabonye nta kibazo Rurenzo yakoze ahubwo Rurenzo we ahubwo niba koko ufashije umuntu umufashe ariko ntuzagaragaze uko wamufashije unamwitemo ni nka ko umuntu umufashe ukamuno mukana mufotora eh ibura rero nibyo yakoze
kwako Lorenzo niba yarakenye akibaze chatu zimaze imyaka hafi imyaka irenga 3 chatu za 2019 ukaje guhindura ukaza wa muvandimwe kumbona we nakibazo ufite niyo wa Miami tsingi byagutwara iki none reka mubwire reka kano kano none ndakabona ko nakijyamutwara akayemuhereza za kano gasekeje yakoze nabi aba bantu badukurikiye anga na message za yagari ibintu bitwa ko byaribanga ryababiri none bikaba byabaye iki numva nkubwire ku bantu badukurikiye nta bantu bazi message bagiye bandika muri kiragiye bavuga ati ndemera ntago meze neza ubusa bagiye bakuremera wowe bagiye babishyira hanze byaba ari byo bintu byubugabo nyine niko nyine kurinda nyine kurinda icyo wavuze Lorenzo nta akosa yakoze aho gororenze Kenesi yamugizeho ikibazo mu magambo make ro tusoze n'ikiganiro cyacu ngiye mu mboni yanjye cyangwa se uko mbiye mbitekereza numva yuko imyidagaduro ikorewe wenda ahantu hangana kuri ahubwo hashyirwaho niki hashyirwaho nuko abantu bagomba kwidagadura mweze niba abantu bari tanye kwidagadura muri buryo uretse gato ejo none yazara no yakuye ruranca bira bintu stirina naka kanya uri kuvuga ko byabaye kubwa impanuka niba twagiye tubona abantu batandukanye baragiye bagaragara mu myambarire itagize ida bira bintu byarateguwe ahubwo teguye kugira ngo bira bintu bibe mu muhinama mu bwete ubutaho umuntu ntazongeye kubikora kuba byarateguwe wigeze wumva kenesa bango nanye naratunguye kuba se mungu yarabyiniye hasi keze giye urakoze nanjye kurwanya oya uko butaha indi mitegure wenda izabitandukanye nuko mwe expect imitegure ngiri yayo Nawe wateguye akanamwishyura uko mbyumva nje nago numva ko byazakunda oya nge werekana ubwire Kenisa ahubwo niwe wakagombye kubazwa ibi bintu akavuga ati nibi bintu tutayimenyere ukaba harawe umuntu akabikora nibi bicyane byiza ibintu soko niba Kenisa nta kintu yabivuze ndumva nakosa riri ibintu niba bikosore imyidagaduro yimeze kuri rwose kuhugo bari tukukuzana n'igisopi cyakaturirimbira cyase tukabona n'inore zirahamiriza zikabyinda ariko bakazana itorero ujya wemera ko abantu bakunze byacitse cyangwa se bagamagara banuza ba Krisizi cyangwa se ba Riderman n'ujyo bona ko baza kuri pere no kuririmbayo ku mukino cyangwa gusanga rega gaciro k'amafaranga ya mwaka ase mungu yakamake ya kane ari gwe mukene ku buryo atabizana ariko biriya byo ntago yabuze ariko wenda yo se mungu yamucana bo barabamucenda ku mbyo yafashe DJ Buriani Maruno yego se muhungu Caspi si batanu benshi ibyabo turabize mwakoze cyane rero rwose